inema y'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Nkuko tubitangiye turirimba muri iki gitambo cy'Ukaristiya, turashaka ko higanzamo gushimira Imana kubera ibyiza byinshi ihora idukorera. Twese dufite ibyo kirango dushimira Imana ubwabyo kuba twabashije guhurira hano tugasangira ijambo ry'Imana, tukongera tugahugurana ku byerekeye ukwemera. Ni impano, ni ingabire dukesha Nyagasani. Muri iki gitambo cy'Ukaristiya rero harimo abashaka gushimira Nyagasani ku buryo bw'umwihariko, bagira ngo twifatanye nabo mu byo bashimira Imana. Abandi babigize umwihariko, ariko baba bishatse ko tunabisangiza abateraniye hano bose. Hari Kizito na Aline bashimira Imana yabarinze mu myaka 18 bamaze bahanye isakaramentu ryo gushyingirwa. Hakaba Fredy na Yvette bashimira Imana imyaka 5 bamaze bahanye isakaramentu ryo gushyingirwa n'abana Imana yabahaye mu rugo rwabo. Hari James na Christine abashimira Imana yabubakiye urugo kandi ikaba yarabahaye umwana w'umukobwa. Ingabire Beata usabye imisoro yo gusabira abanyeshuri. Nyagasani atabahe ubwenge kandi abashimira ko abarinze. Tuyishimire Rosine nawe wasabye imisoro yo gushimira Imana yamurinze mu bihe bikomeye yanyuzemo, ikamuha n'umwana w'umukobwa. Jean Claude na Genereze nabo bashimira Imana yabahaye umwana w'umukobwa. Abasabira ababo bitabye Imana turaza kubivuga mu gihe cyateganijwe cy'isengesho ryo gusabira abitabye Imana. Twitegure rero gusabana Nyagasani muri iki gitambo cy'Ukaristiya, twongera kwicisha bugufi dusaba ibyaha byacu. Nemere imbere y'Imana ishobora byose, bavandimwe ko nashoboye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze, mu byo nirengagije gutunganya, kuko narashoboye rwose. Nicyo gituma nigira Mutagatifu n'igiteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose, namwe bavandimwe mumusabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire idukize ibyaha byacu, maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amen. Nyagasani maze twiyumvemo akamaro k'impuhwe zawe. Tubigusabye ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu. Imana mubana mugatekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Byo mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Pawulo yamwandikiye Timote. Hora mutima yanjye, mbigutegekeye imbere y'Imana ibeshaho byose, n'imbere ya Kristo Yesu wabaye umuhamya uhebuje w'Imana imbere ya Ponsiyo Pilato. Wite ku mategeko, ukomeze kuba umuziranenge n'indakemwa kugeza ku munsi wo kwigaragaza k'umwami wacu Yesu Kristo.
koko rero igihe cyagenwe nikigera azagaragazwa n'Imana nyirihirwe na mugenga byose umwe rukumbi, umwami w'abami n'umutegetsi w'abategetsi, yo yonyine yihariye ukudapfa, igahora ituye mu rumuri rudahangarwa, ntihagire umuntu n'umwe waba yarayibonye cyangwa ngo ashobore kuzayibona bibaho. Niharirwe icyubahiro n'ububasha ubuziraherezo. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nimusingize Uhoraho bantu b'isi yose, nimumugaragire mwishimye, nimumusanganize impundu z'ibyishimo. Nimusanganize Uhoraho impundu z'ibyishimo. Nimwemere ko Uhoraho ari we Mana, niwe waturemye none turabe, turi umuryango we n'ubushyo yiragiriye. Nimusanganize Uhoraho impundu z'ibyishimo. Nimutahe amarembo ye mumushimira, mwinjirane ibisingizo mu ngombe ze, mumusingize murate izina rye. Nimusanganize Uhoraho impundu z'ibyishimo. Kuko Uhoraho ari umugwaneza, urukundo rwe ruhoraho iteka, ubudahemuka bwe bugahoraho uko ibihe bigenda bisimburana. Nimusanganize Uhoraho impundu z'ibyishimo. Amagambo y'inkuru nziza ya Yezu Kristu uko yanditswe na Luka mutagatifu. Muri icyo gihe abantu benshi bamaze guterana baturutse mu migi yose bamusanga, Yezu ababwiza uyu mugani ati umubibyi yavuye iwe ajya kubiba imbuto ye. Igihe abiba, imbuto zimwe zigwa iruhande rw'inzira, barazikandagira, n'inyoni zo mu kirere zirazirya zose. Izindi zigwa mu mabuye, zimaze kumera ziruma kuko zabuze amazi. N'izindi zigwa mu mahwa, amahwa arakura arazipfukirana. Izindi zigwa mu butaka bwiza, ziramera zera imbuto kayijana. Amaze kuvuga atyo atera hejuru, atufite amatwi yo kumva niyumve. Abigishwa be bamubaza icyo uwo mugani ushaka kuvuga. Arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya amabanga y'ingoma y'Imana, naho abandi bakabwirwa mu migani kugira ngo barebe boye kubona, bumve boye gusobanukirwa. Dore rero icyo uwo mugani uvuga. Imbuto y'ibibwa ni ijambo ry'Imana. Abameze nk'imbuto zaguye iruhande rw'inzira nabumva iryo jambo, hanyuma se ikibakaza akarikura mu mitima yabo agira ngo batemera bagakira. Abameze nk'imbuto zaguye mu mabuye nabumva iryo jambo bakaryakirana ibyishimo, nyamara ntibaricengeremo ngo barishingemo imizi. Ni abemera by'akanya gato, ibishuko byaza bagahita bacika intege. Abameze nk'imbuto zaguye mu mahwa nabumva ijambo, ariko imihibikano n'ubukungu n'amaraha y'isi bikabapfukirana, bikababuza kwera imbuto. Abameze nk'imbuto zaguye mu butaka bwiza nabumva ijambo ry'Imana, bakaryakirana umutima ukeye kandi mwiza, maze bakera imbuto nziza babikesha ubudacogora bwabo. Ngaya magambo y'Ivanjili ntagatifu.
ubundi rero iyo tumaze gusoma ivanjiri umusaseridoti agira ijambo atubwira adusobanurira ivanjiri imaze gusomwa, ariko uyu munsi ntabwo ndi bubikore, namwe impamvu murayumva nuko nyir'ubwite amaze kubyisobanurira. urumva se nakongeraho iki? aciye umugani arangira gusobanura, ahubwo icyo bavuga bavuga ariko hari icyo numvise, noneho ukaza kongera kuwusoma ku giti cyawe, ariko ngize icyo nongeraho, ubuse nakwishyira hejuru ya Yesu abantu bakajya koko urabona n'abasobanura uyu mugani kurusha uko Yesu awusobanura. Ahubwo dusabire Mutagatifu adufashe kumenya icyiciro turimo. Icyo nicyo mbona gikenewe, ko nanjye ari kenshi numvise ijambo ry'Imana aho mbarizwa ni hehe, hari aho ubarizwa umunsi umwe ukundi kwezi ugahindura. Oya, uvuga uti ndashaka kumenya icyiciro ndimo, noneho nkagifatira ibyemezo. Icyo nicyo numva twasaba kugira ngo duhumuke kandi bagasare kiduhe. Noneho umunsi wa gatandatu ibuka ari umunsi twibuka umubyeyi Bikira Mariya ku buryo bw'umwihariko. Noneho uwo mubyeyi twahawe akaba yanatubonekeye ikibeho, tukamusaba yuko ubwo yabaye ingoro ya Roho Mutagatifu yadufasha kuva mu cyiciro kibi tukajya muri cya cyiciro cya nyuma cyabumva ijambo ry'Imana, bakaryakirana umutima ukeye, bakabibyaza umusaruro nyawo. Naho niba mu buzima bwanjye nta musaruro urimo, ibyo twavugaga mu nyigisho twabogeshwe idani, baragira bati humeka, wowe no guhumeka byarakunaniye. Bashobora no kuba bagira bati si urumva umeze uteshwe idani, gihe byaraneze bambwiye guhumeka ndahirita. Urumva rero ikindi kibazo nubwo adufashe kuba twahumeka, tukamenya impumeko yacu, kuba twayiha igisobanuro, ikadufasha kumenya aho turi, noneho tukagira imbaraga za Roho Mutagatifu wamutwikiriye, tukabasha guhinduka, tukava ahabi tukajya aheza. Umugati na divayi bihinduka Nyagasani Yesu Kristo ubwe, buri muntu muri twe namaye akanya gato areba isengesho ashaka guturana n'uwo mugati na divayi, kugira ngo umusaseridoti abizamure, natwe iryo sengesho turizamure tugerekeza ku Mana. Akira divayi, ubindura umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. Akira dawe, akira Nyagasani, akira urabigutuye byose ni dawe. Akira dawe, akira Nyagasani, akira urabigutuye byose ni dawe. Nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, ntiwite ku byaha byacu, ahubwo wite gukomera kwa kiliziya yawe, maze ku bushake bwawe wihe amahoro kandi wibumbire mu bumwe, wowe ubaho ugategeka iteka ryose. Mugire iteka amahoro ya Nyagasani, wifurizanya amahoro.
twebwe abatumiwe ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana dore ukiza ibyaha by'abantu. nyagasani singaruka kuja mu mutima wanjye ariko ijambo gusa Yesu Kristu umukiza wacu turamukaristiya ni utwereka ubuntu bwawe ngo tuze kugusingiza wanze yuko tuzagutinya niko kuza hafi yacu twiringiye gupfa ashwa nawe wemeye kuturengera twiringiye gupfa ashwa nawe wemeye kuturengera igihe wendaga kwitanga waduhaye ukaristiya niyo warazabana bawe ngo twoye gutandukana wereye kudutunga iteka natwereka tugukunde nidushaka kubana nawe twirinde ingeso mbi zose nidushaka kubana nawe twirinde ingeso mbi zose. Yesu Kristu umukiza wacu uturamukaristiya niho twereka ubuntu bwawe ngo tuze kugusingiza wanze yuko tuzagutinya niko kuza hafi yacu twiringiye gupfa ashwa nawe wemeye kuturengera
nyagasani Imana yacu turakwinginze iri funguro ryo mu ijuru tumaze gusangira nirikomeze imitima yacu n'imibiri yacu maze tureke kugengwa n'amatwara yacu yonyine ahubwo dukomezwe iteka n'imbaraga dukesha iri sakramento ku bwa Yezu Kristo umwami wacu. Ushobora byose abaho umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mujyana amahoro ya Kristo.
mwakoze rero gususurutsa urugo rwacu